Uburinganire mu muryango ni imwe mu byatumye abagore bitinyuka no batangira kugira uruhare mu kujya gushaka iterambere ry'umuryango, ariko bamwe bagabo mu murenge wa Rugarika ho mu karere ka Kamonyi bavuga ko bamwe bagore baha irugarika ngo mu gihe cy'ijoro ngo batajye babahindukira ngo buzuze igikorwa cy'amabanga y'urugo, ngo kuko babakitse imirimo bananiwe ngo ibintu bizana umwuka mubi mu muryango. Uvuga ngo umudamu niba bigukora ku kazi akaza naniwe icyo gihe ubashenye urugo byabyaranye bibaye none bikaba nejo nejo bundi ubwo birangira umugore yikindi ndetse bitera n'amakimbirane tujya twumva hirya hino mu buyobozi inama iyo zabaye ku muganda rusange ugasanga ari abantu baza n'ibibazo bimeze bityo umugore yaranyanze umugore nta cyuzuza inshingano z'urugo mu buriri n'ahandi iyo byanze byo mu buriri urumva nyine byanze umugore adashaka guhindukira cyangwa se ugasanga mbese biteye amakimbirane cyane havamo no kuba abantu barwanira no mu mariri nijoro cyangwa se hakavamo no kuba abana kwicana kubera icyo gikorwa kitakunze cyangwa kitagenze neza aho ngaho nyine mu buriri iby'imibonanire y'abagabo mu rugo cyangwa imibereho y'umugabo mu rugo abantu ntago bakiganira abantu babaye abahigi b'amafaranga urajya mu buhigi bw'amafaranga ukazi n'izo serivisi zo mu buriri ntuzitunganye kandi nayo mafaranga bayakubaza ukavuga ko ntayo wabonye mu byukuruka ukabura byose nk'ingatimenye ni ikibazo cyo kimibereho y'abantu batakicara ngo bashyire hamwe baganire habwo rero kubura umwanya w'umuntu murarana mbibona mu kubara akazi kenshi ku rundi ruhande abagore bo ntibajya kure y'ibyo abagabo babavugaho bagashimangira ko kujya gushaka imibereho y'ubuzima aribyo bituma batabahindukirira mu buriri ubu ngubu ngiye mbyuka saa kumi njya gushaka imari mu masoko ndi umukarasi uko ngwa nk'igiti sineguka ni ukwihangana ni uguhumiriza kubera umunaniro rwose ngiye icyo kibazo ndakijya singiye kubeshya mba nananiwe nk'ubu saa kumi n'imwe ntiwambona mu buriri urumva ndyama nka saa yine nkabyuka saa kumi n'imwe njya gushakisha ibitunga abana biteza umuryango wanjye imbere rero ntabwo mvugiye abadamu bose pe ntabwo bose ariko biba bibamereye gutyo hari abirirwa mu ngo batagira imirimo batunzwe n'abagabo babo aba bari ari abadamu birirwa mu ngo nyine urumva ntago waza umugabo yamwiriranywe wiriwe mu rugo nta kazi kakuvunnye wakoze uvuge ngo umugabo ngo umwambaranye ikabutura bakomeza bavuga ko ngo ubuyobozi bwashyiraho gahunda y'ubukangurambaga mu guhugura abagore kugandukira abagabo babo bityo bakimakaza imibanire myiza mu muryango ikintu cyakorwa rero ni ukushyiraho ubukanguzi cyangwa se ubukangura mbaga ku bantu bubatse ingo hakabaho abantu bagenda bakangura abantu bakagisha abantu bubatse ingo uburyo bakwiye kubana bakabahugura bakabaganiriza hakabaho itsinda ry'abantu rijya riganiriza abantu bubatse ingo kugira ngo bigabanye amakimbirane mu ngo cyangwa se nayo yose aterwa n'ibibazo bituruka mu buriri tubona hari uburyo bari bakwiye kujya begeranywa bakaganirizwa kuko tubona ko byagiye bitera ibibazo bitari bikeya ukumva ngo abantu bicanye ukumva ngo abantu bigaturuka aho ngaho n'insiri wakurikirana ugasanga insiri iriturutse aho hantu buriya iyo abantu baganiriye akenshi ibisubizo biraboneka kuri iyi ngingo Pacifique Mukamana umuyobozi ushinzwe imibereho myiza mu murenge wa Rugarika avuga ko muri gahunda y'umugoroba w'ababyeyi hanigishirizwamo imibanire myiza y'umuryango icyo kibazo bwo cyo kuba badahindukirira abagabo hari inshingano umugore abagomba mu byamukuye mu rugo iwabo nabyo kuko baba birimo ubwo no kubagira inama y'uburyo bagomba kubyitwaramo kuko hari n'igihe n'abagabo bashobora kuba nabo icyo kibazo bagifite nabwo bose no kubicaza tukabaganiriza kugira ngo gikemuke umugoroba w'ababyeyi kuko tugiye kugira rimwe mu kwezi muri wa mugoroba rero w'ababyeyi bavugiramo bya bibazo byose bihari tugira abo twita inshuti z'umuryango zinabasha kumanuka zikabegera kugira ngo zibafashe gukemura cya kibazo iyo rero cyananiranye nibwo kizamuka kikatugeraho kugira ngo natwe tujye kubafasha ubwo iyo byananiranye nyine niho tubagira inama yo kugira ngo berekeze inkiko
Abahanga ku mibanire myiza y'umuryango mu gitabo cyitwa Secrets of Fascinating Womanhood muri icyo gitabo bagaragaza ko nubwo atari inshingano z'umugore gusa kubaka urugo ngo ariko umugore abigiramo uruhare runini ngo ararwubaka iyo abishaka cyangwa akarusenya ubwe ngo umugore w'umunyabwenge we yirinda icyageraho gihera gisenya umuryango we. Jean-Pierre Kamanzi, BTN TV mu ntara y'Amajyepfo y'u Rwanda. Uyu mubyeyi yitwa Aisha Domitire utuye mu murenge wa Muhima mu karere ka Nyarugenge avuga ko umwana w'imyaka 4 yagonzwe n'imodoka yari itwawe na Nkurikiye Imfura Emmanuel wari utwaye ikamyo ifite plaque RAE 932Z. Kuri ubu uyu mubyeyi atangaza ko umwana we ari kunyura mu buzima bushaririye ndetse burimo n'uburibwe nyuma yaho atereranywe n'uwamugonze ndetse ngo n'ubwishingizi. Ikibazo cy'umwana wakoze impanuka imodoka ni kamyo ifite plaque RAE 932Z. Barampamagaye nje sanga ambulance yamugejeje kwa muganga. Nyuma polisi yari hari irimo irapima. Arambwira rero ngo ningende sanga umwana kwa muganga ngo ibindi bazabikurikirana. Barabikurikiranye bampa igipapuro nyijyana kwa muganga. Ngejeje kwa muganga nyuma yaho baza kumpana ikindi nacyo nkijyana kwa muganga. Rero naje gusanga abantu ngo bunganira abandi kwa muganga bambwira ko bagiye kumfasha kunyunganira kugira ngo umwana abashe kuvurwa. Ingaruka umwana yagize ubumuga ndetse yangiritse ubwonko ikurizamo kutavuga, kutareba, kutumva, kudahagarara no kudahumekera mu myanya isanzwe bamukoreye abayikanire yo guhumekeramo. Abaganga rero mu gihe cyose yamaze kwa muganga basezereye amaze mu amezi abiri bamumana na sonde ngo nimbe mujyanye mu rugo. Umwana ndamujyana mugejeje mu rugo sonde yayimaranye amezi atandatu. Sonde nsubiye kwa muganga bayimukuyemo rangije abaganga ukambwira ngo njye mugarura nkamusubizayo. Ubwo ejo bundi ku itariki 8 barambwira ngo umwana ngo ntagukira ngo ubushobozi bwabo bugarukiye aho ngaho. Ucyokora ngo keretse ngo mbonye ngo ukuntu ngo mbona abaganga b'inzobere ngo cyangwa ngo nkamujyana hanze. Ngiye mbona ari akarengane kuko niba mbana n'umwana murera umwana akaba yarakoze impanuka bakambwira ngo ntago bamwishyura nanjye nta kintunga afite nawe nta kimutunga afite kugeza na n'uyu munsi uyu mwana ibintu bimutunga ngiye nta bushobozi afite bwo kubira. Uwangonze yarantereranye nta kintu yigeze afasha na telefone byageze ahayikura. Asiranse nayimbwira yuko ngo abana batishyurwa ngo nta kindi ngo ngomba kubabaza. Akomeza avuga ko ngo yaje guhura n'umwunganira bahuriye ku bitaro bya Kigali CHK akamubwira ko ashaka kumwunganira ngo ariko ngo abona ko yamushakagamo indonke ahubwo bamutiranye bamubwira ko ngo abana badahabwa indishyi z'akababaro. Gusa nagerageje kujyana n'uwo mwunganizi nyine nari mbonye kwa muganga tujyana kuri asiranse. Ngeze kuri asiranse baratubwira ngo abana nago bishyurwa. Ngezeyo barambwira ngo ndahombye ngo umwana wanjye ngo afite ngo ikibazo ngo yaramugaye cyane ngo ariko ngo ntago ngo bariha abana ngo cyokora ngo twaguha amafaranga yo kugufasha kukuvuza. Kuko nandi kumwe n'unyunganira ntazi gusoma no kwandika nagenderaga ku by'unyunganira avuze ngo ngubwo mbaza unyunganira ntese miliyoni 2 baziguhaye wowe ugakura mayawe nkawe wanyunganiye miliyoni 2 zavuza umwana. Ubwo arambwira ati rwose ugomba kuyakira ati kuko nibigomba kujya mu nkiko ati nayo uzayabura. Amafaranga narayafashe maze kuyafata urumva nari narariye amadeni menshi n'inzu imaze umwaka itishyurwa amafaranga ndagenda bamasheke ngo ningende nyasinyire nyina ari umwunganizi uri kubimbwira turayasinyira arangije atwara aho 870 amafaranga asigaye. Amafaranga narayafashe kubw'ububabare umwana yari afite ndagenda amafaranga ambana ubusa. Asiranse nta kintu ngo igomba kongera ngo kumfasha ngo ntago abana bishyurwa ubundi ngo bwari uburyo bwo kunyeranja ngo ngire imiti mugurira kuko nemerewe kumugurira umuti wa buri kwezi 10,000 ubwo ngo kwari kugira ngo banyunganire ngo ngure imiti
bambwiye ko abana batishyurwa ngo ntago ngo abana ngo namboneza musaruro bafite ngo binjize. Ndababaza nti none se uyu mwana ko mureba afite ubumuga bwa burundu ku buzima bwe nkaba mubana njyenyine kandi mfite n'abandi bana ngomba kurera none uyu ninicara mu rugo nsahamuhiki ngo nyine ngo ntago ngo bireba ngasiranse ngo kuko ngo twe ngo ntago abana batoya ngo bakishyure bise basa n'abantu bangira injiji iraho ngaho ndangije ndatahanjya mu rugo. Mu cyifuzo cy'umubyeyi asaba ko yafashwa umwana we akitabwaho akavuzwa. Iyo cyifuzo nari mfite navugaga nti leta igomba kugira ikintu tuvugira nk'ubu ngubu ngiye mu bana njyenyine kandi mfite n'abandi bana ndera mba mu nzu nkodesha ubuyenda no kungwaho ndarampagaze kandi mfite umwana umeze gutya umwana ufite uticara umwana ntashyira hasi ngo njye gukora ikiraka mbese umwana nirirwa ncunga gutya ko bambwiye ko iriya kanira yikuyemo yahita apfa rero nkaba nasabaga nimba nta ndishyi y'abana y'akababaro ibaho bareba icyo bankorera nk'umuturage w'u Rwanda ufite ikibazo kigaragara. Ku ruhande rwa polisi rishinzwe umutekano mu muhanda twavuganye na senior superintendent of police Rene Irere we avuga ko uyu mubyeyi ngo yazabegera bityo ngo bakabasha kongera gusubiramo muri dosiye y'uwo mwana ngo bakareba icyo bafasha uyu mubyeyi. Umubyeyi mu cyifuzo cye avuga ko hari amafaranga agenda ku bikoresho byo gusimbuza ibyifashishwa hagaburirwa uyu mwana ariho ahera asaba n'umugiraneza wese ngo kuyafashwa ngo bityo umwana we akabasha kwitabwaho. Javier Kamanzi, BTN TV, Umujyi wa Kigali.